Ni système charge, niba turangije kuyitera, igikurikira ni iki sasa? Tugiye kwassemblinga telefone yacu. Uraza uyiterekemo neza hano witonze, witonze rwose, nta guhubuka. Ushyiremo mikoro neza hano, utangiza igikoresho cy'umukiriya. Hanyuma uterekemo ampoule, uterekemo kamera. Nurangiza uze utsikamire board yicaremo. Nurangiza uzane mic ugashyiremo neza aho kagenewe kurya. Nurangiza wegure screen, urebe neza hano ko irimo, uze uhafunge neza. Nurangiza ugire utya noneho, mu rwego rwo guhereza umukiriya keya, uraza uhanagura amatushe, uhanagurira amatushe. Numara kumuhanagurira amatushe, kirakurikira ugiye guhita ugira ute? Usubizaho ka gashashi. Hanagura amatushe neza ku buryo nta mwanda uri buzeho, amatushe akanga gukora. Ukureho umwanda, ukureho umwanda. Nurangiza uzane ya shashi y'amatushe, urebe ko nta mwanda uriho aho uri, ukureho kugira ngo uhereze umukiriya keya. Ukureho, cyangwa se niba ari phone yawe, nawe wirinde ko ejo bundi yagupfiraho, ukureho utwanda. Hanyuma uraza gukenera colle, kubera ko colle yari ku ishashi yarashaje. Urazana colle y'ikirahure, apana super glue. Mbibabwira bamwe mugahubuka mukajya gukoresha super glue. Colle ntabwo ari super glue. Ukozeho gakeya, ukozeho gake gakeya rwose, gakeya, kugira ngo ize gufata. Wongere ufunge colle yawe. Colle ni iy'ibirahure. Hanyuma ahagiye byinshi ushoboye kuza ukabigabanyaho, ukabigabanya kugira ngo bitaza kwangiza. Hanyuma ugafata shashi yawe, hariho udutobore, hariho utuntu tw'udutobore, uraza ukaturinganiza neza n'uturi kuri board, ukagaterekaho witonze ku buryo udutobore turi buhure. Ahasigaye ugafunga telefone, ugashyiraho ya matushi. Igikurikira urazana cover, ubanza uhanagure screen neza, uzane cover uyiterekeho gutya, ufunge. Numara kuyifunga uze ushyiremo boulon zayo, uyifunge neza. Harimo boulon ebyiri gusa, izindi baraziriye, bazigurishije kuri makeya. Hano hari simukadi z'abandi, uraza ushyiremo simukadi, ni iya MTN, ndashyiramo, sinitaye ngo irajya hehe, sinitaye ngo irajya hehe, mwene izi zica ibyumba, hari njye sinazishyiramo. Uyishyiremo neza, uzane batiri nayo uyifungemo. Nurangiza uyatse urebe ko yaka, uzane urugi rwayo narwo urushyireho. Numara kuyatsa ugiye gutestinga bwa nyuma, ureba ko ibyo wakoze byarangiye. Ndagarura ya chargeur, ningarukana chargeur yanjye ndayicomekamo hano, ubundi ncaginge. Uko mubibona, connect, disconnect, remove. Ubundi nongere ncomeke ndebe, nongere ncomeke ndebe mu chargeur iri gucaginga. Hanyuma igisigaye ni ukureba ko ya matushi akora yose. Ndakanda 7 karakora, 8, 9, 6, 1, urwego, akanyenyeri mu bantu, gusubira inyuma. Amashashi yose ukareba ko akora, kugira ngo wizere ko ibyo wakoze ntabyo wangije. Ahasigaye rero, murakoze cyane. Icyo nicyo twitaga assembling, kandi nizere ko mwize gutera système charge ndetse no kuyikura. Nzakomeza kubereka byinshi. Ejo bundi tuzakora kuri smartphone, noneho itari iy'amatushe. Hanyuma iyo urangije gukora, ufata ibikoresho byawe ukongera ukabibika neza, ukabibika, ugafata taye ukayibika, ugafata ama système charge ukayabika, kugira ngo utayakenera ukayabura. Warangiza ugafunga neza, soudure nayo ukayibika. Ahasigaye rero, murakoze cyane. Igikoresho wakoresheje ukagikura ku muriro, ntabwo wakireka gicometse, ukagicomoraho uko mubibona, ubundi nacyo ukakibika. Murakoze cyane rero. Niba ari mushyashya, wibuke gukanda subscribe kugira ngo utarajya ucikwa n'udushya nk'utu ngutu. Ciao ciao, ndabashimiye. Kandi mwe tubana, wowe ufashe umwanya wawe ugakanda kuri subscribe button, uri uw'agaciro cyane. Ni wowe byose mbikesha kuba nkora, nkicara ngakora video nk'iyi ngiyi nziza ibereye ijisho kandi irimo isomo. Ciao ciao, tuzasubira muri video z'ubutaha. Bye.